Gasopo ku mugabo. Yego mana yanjye, gasopo. Nyine teta, Wowe ugenda uretse ubwe shamba barira. Yabaye umugabo wawe muri Ni umugabo wanjye kuko twarabyaranye. Kubyara se bivuze iki? Ese hari uyu ni inshoreke, nta mugabo. Iyi Nta ni mwana. ndi inshoroki kandi dushobora no kubana twebwe tukanasezerana, sibyo? Kubana se bivuze iki? Kubana bivuze iki? Yego. Yego. Ufite ahura n'iri habara Mutesi. Yaje kubona udashobotse. Rimwica mu mutwe. He, yaje kubona adashobotse. Rimukeya budashinga budabyina. Ntari Bitewe n'iki? N'amafaranga. Wabonye kuri asigaye byarabyibushye, urabibonye? Kumva He? nkubwire. Gasopo. Gasopo se mineza wati? Gasopo nta Gasopo. Kuri iyi nshuro nta nubwo ndi kukwinginga. Mbabare cyane kiriya. Ntabwo ndi kukwinginga. Ukirayo. Ahubwo ndakwiyamye. Yego ye. Mwiyame. Ntabwo wanyiyama rero, ntabwo. Umaze Ego, gusaza, urukecuru mana yanjye. birenze kimwe. Nta kibazo n'abana eh abana. Ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi ku kirinete cya Mutesi. Noneho ko wegeka byagenze bite? Ahaha. Watwambariye rinete. Ntabwo meze neza, hari izuba ryinshi. Turakwakiriye, iri ni izuba. Turakwakiriye Mutesi. Murakoze. Umeze uteze? Meze neza. Teta, nawe twongeye kuguha ikaze. Murakoze. Itangira itama bigeze aho se? Ke ufite ikihe kibazo? Tangira itama bibi. Okay, sawa. Teta se byagenze bite? Yabaye iki ko mbona? Mana yanjye Teta. Ko mumumaga igitaraganya. Teta arifuza ko muganira. Ni akanama kihutirwa kabaye kugira ngo Teta ngo agire ibyo yifuza kukubwira ku giti cye. Niyo mpamvu nguhamagaye wumva nkubwira nti nyamuneka ngwino. Twari turi hano ariko numva ashaka ko mubonana, ndavuga nti ntacyo, reka nguhamagare, uranyemerera uraza. Teta aragushaka. Ntabwo nzi ibyo gushakira ariko turabimenya Teta, ariko nizere ko umeze neza. Bameze neza. Ndumva rero ntajya guca hirya no hino, wamubwira nyine icyo wamushakiraga Mutesi. Ah, mute bitese? Sawa. Meze neza. Yego. Njye rero ikintu nagushakiraga, nshaka kukubaza umbwire. Wowe n'umugabo wanjye bimeze bite, ko mbona uyu munsi muba muri kumwe, ngo mwasangiye, mwasohotse, simbizi. Usigaye utuma umugabo wanjye atamvugisha, ntanyitaho, ndamuvugisha ntansubize, ntagire ati arajagaraye kubera wowe. None ushaka ko ngusubiza iki hagati aho se? Nshaka umbwire gahunda mufitanye n'umugabo wanjye. Aho dufitanye? Eh. Si ibyo ngibyo. Gupanga iki? Ibyo ko ari ibyacu, ni ngombwa Nyine ngo nshaka amenye ikintu tukugezeho kiri hagati yawe na ubutumwa. we tu, nta kindi nkeneye. Gupanga iki muri make? Ubwo urumva ndagusubiza iki? Mufite mushinga ki? Nibyo nshaka kumenya Nta nanjye mishinga niba- ihari ikaze ariko. Ariko nubwo yaba inahari nta kibazo. None se Nyir'ubwite abyemera. Oya, ubu hano hari kubazwa wowe, nyir'ubwite uhari ni wowe. Nyine nyir'ubwite nimba hari icyo mushakira nyine cyahatari, nyir'ubwite yemera ko nyine icyo nshaka agikora, nimba abyemera nyine ko wenda ko mbigusobanura, nimba ashaka ko musabye urukundo, sibyo? Ukabona umuntu nawe urabona ko asa nk'ubirimo, sibyo? Byarabaye. Sibyo? None Mutesi niwe wasabye Ariko- urukundo umugabo wanjye mu rundi. Ariko se tuza nkubwire, Eh, ubundi se ubundi wabaga he wowe? Yego komana, aho nabaga niho Ariko hakureba. wa mugani mwanga nabimereye neza. Ubu se ubu abantu baba bemereye neza hakazamo za kidobye, ego mana yanjye. Kuvuga iki rero? Urasaba ujya uvuga usobanura. Nsobanura, none se reba nk'igihe amaze, sibyo? Yaragiye azana ubugoryi aho ngaho, asiga umwana murundi, amujyana iwabo, sibyo? Ejo nabonye yarateye mu rundi ati umwana, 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 umwibutse ari uko bigenze gutya ubonye nagarutse. Icyo si ikibazo, ntabwo nibutse umwana wanjye kuko nakubonye wagarutse. Njyewe ikintu gihari Reka reka, ntabwo ibyo bintu ari sawa. Ikintu gihari ni kimwe. Njyewe ndakubaza, nakubajije, wowe n'umugabo wanjye mufitanye iyihe gahunda kwanza? Gahunda? Nta bintu byinshi, Oya, nta dufitanye gahunda yo nta kubana, kiganiro ubwo kirekire. wenda simbizi. Mushaka kugira iki? Kubana. Ariko rwose Ahiye koko. Mbwira neza rero mukobwa. Kubana. Nk'umugabo n'umugabo se? Ni umugore w'umugabo se. Ibyo Barasezeranye. Oya, kubana ntabyo nzi mute byageze aho. Ashaka Njye ashaka ko nta biganiro mumubwira birebire naje nabi. nze kuganira nawe byinshi. Icyo nkeneye, njyewe nkeneye yuko Teta ibyo ari kuvuga ntabwo mbizi, ariko ari kuvuga yuko ngo umutware umugabo, ariko nzi ko atari umugabo wawe Murundi. Byaje kurangira abaye umugabo. Namushyizemo ngenda ngo ndamutwara. Ariko wemeye uvuga ko wamusabye urukundo. Nararumusabye. Wamuzana. Ntabwo ari ikiziriko namushyizemo rero, nimba yarabyemeye ubwo yarabyemeye, wowe wakabibaje ahubwo Murundi iki wemeye. Hanyuma se kankubaza, Ye. ujya gusaba Murundi ko mukundana gute? Muko kuva ryari umukobwa ajya kwisabira umuhungu ko bakundana? Buri muntu n'ikiri ku mutima we. Ari umukobwa n'umumama. Sibyo? No, si ngaho navuze abamama bagiye kudusenyera ingo, uyu wa jate. Ariko Mutesi Abamama se nibo batemewe guteretwa da? Eh? Ni ukuva kera, ariko njye narabiyamye, sinzi impamvu Ese bikora, tukwiyama ubundi gute ufata umwana ukamusigira umugabo wowe ko nawe wagira ngo ntago? Ibyo Oya, ntabwo biran bikureba. Oya, nawe ureba ibyanjye na Murundi ntabwo bikureba. None se Ibyo umwana wanjye. Wowe umenya Umugabo ibya wanjye mufiteho Murundi uburenganzira. nta burenganzira Simufiteho uburenganzira bufiteho. bwanjye. Uzamushyiremo Ariko we ikiziriko ntabwo rero. abyemera ko umufiteho uburenganzira. Sibyo, uzamushyiremo ikiziriko. Sibyo, Sibyo? ikintu kigoye. Ibyo ntabwo bindeba. Nanjye si bindora. Nkwiyamye nguhaye gasopo ku mugabo. Yego mana yanjye, gasopo. None se Teta, Wowe ugenda uretse ubwe shamba barira. Yabaye umugabo wawe Murundi. Ni umugabo wanjye kuko twarabyaranye. Kubyara se bivuze iki? Ese uyu ni inshoreke, nta mugabo. Iyi Nta ni mwana. ndi inshoroki kandi dushobora no kubana twebwe tukanasezerana, sibyo? Kubana se bivuze iki? Kubana bivuze iki? Yego. Yego. Ikibazo ufite. Kugira ngo umuntu abe umugabo wundi mwarabyaranye, yego, ariko kuko ko mutabana ushobora kubaho ubuzima bwawe nawe Shamani Teta mani, sinzi ibintu aba Hoya yigira pe, yigira njye nk'umuntu ntabwo sinzi nubwo. uw'umwana umuntu. Wowe ntabimenye, nabyo birashoboka. Ibyo ngibyo. Teta ntabwo ari sérieux mani. Njye nta mugabo mfite. Ntabwo uri sérieux. Ubona Gute nari sérieux? Ubona uwo muntu bamutangiye kumufata neza, ukaza nk'iyagatera. Barakuvangira. Sha, baramvanye nayo nimere neza. Teta, mbabara utankura muri mood. Ngo batangiye kumufata. Sibyo? Ariko mood yawe rero igihe cyawe cyarangiye. Utankura muri mood, mbabarira. Tuza wicare utuze. Yego, kuko mana uriya yanjye. mugabo si uwawe. Ntuze sha, ntabwo natuze. Urumva ko wasenye urugo. Nta rugo nasenye njyewe ariko. Ahubwo niwe utumye usigaye Njye nta rugo nasenye. Umva nkubwire ke, asigaye atuma umugabo wanjye atanyitaho. Nta nyondo najyanye ngo njye Nagira kurusenya iki? njyewe. Umuntu niwe ufatira umwanzuro, sibyo? He, Murundi rero, Murundi ntabwo Kuri iyi aranyemerera. nshuro reka nkwisabire basi, tunagenza ibintu gake. Aha. Genda kwisabiye, wamera agahenge umugabo. Agahenge yakubwiye ko nta mahoro afite. Amahoro Ahubwo afite. wasanga aribwo anayafite neza gutuza. Ubundi yigeze akubwira ko He? Mutesi amubangamira? Ntabyo yambwiye. None se nyine Ntabyo yambwiye ko gute amubangamira. gute ujya kumbwira ngo Ariko nguhere njyewe umugabo kubera amahoro? ukuntu atanyitaho, niyo mpamvu mba mbona uno mugore Aha. yagiye akamugira ikibazo. Uzabaze Murundi rero, uzabaze Murundi ibyo wibibaza njyewe. Amusukisha udufaranga. Ntabwo ari ukumushukura, ntabwo ari umwana bahereza bombo. Akagira iki? Sibyo? Nta mafaranga akoresha si wowe yamuha. Ntose kuba nyamuha nimba byishimira se akayafata. Urumva, ubundi kuva na kera Mutesi na Ko nta kintu uramuzanira, ahubwo aho kujya gufasha umwana urahuburamo umujugunyi, urase zamurera gute? Azamurera rero, n'amafaranga yawe niyo agomba kumurera. Ntabwo ari ayanjye amurera ariko. Yereresha umwana wa mugari. Ntabwo ari amurera, amafaranga yanjye ntabwo ari amurera, ariko ntabwo ngomba no kumufasha akanamurera uwo mwana agakura. He. Uramufasha nawe agafasha umwana. Sinzi nimba icyo yakoresha, ibyo ni ibye. Ariko ariko uramufasha. njyewe uhasanga ari nayo Oya, akoresha. Njyewe ibyo ntabwo mbyitayeho, wayamuha yamufashe ntabwo bindeba. Icyo nkeneye ni amahoro. Amahoro urayafite. Ni amahoro. None se umukire Teta, umugabo. Rero wowe shaka ikintu, shaka ukuntu wabona Murundi wongere umusubirane nimba umushaka koko, sibyo? Mushaka kandi uri kumbwira ibyo kubana. Ntabyemera tuzaba, nabyanga Kandi ntabwo uyu tuzabana. yese ibyo kubana. Ngo Murundi. Mana, none Karame mukamuro. Ndashaka kukubaza Teta, ubushize ko waje, ubundi ubushize waje ufite ikibazo cy'umwana, kuri iyi nshuro ikibazo kibaye Mutesi gute? Ku nyine urumva ikibazo cyakuzanye kiri guhinduka hakazamo na Ikibazo ngewe mfite ke, umva ukuntu bimeze. Naratekereje mbona impamvu Murundi atari kunyita, adashaka no kuntega amatwi ngo anyumve, ikibazo naje gusanga kiri kuri nde? Umutesi Diaspora. Ikibazo ntabwo ari njye. Niwe mpamvu. Nasanze ari we mpamvu. Ngo kuko ngo umuhe amafaranga. Yarambwiye Guha umuntu amafaranga se ni ngo ikibazo? Mutesi ngo uramubaza iki? Ngo si None nawe se wenyine. nyine Rero, wowe uragenda ukamushyira ngo Mutesi, Mutesi, ikigaragara, Mutesi, wewe Mutesi, Mutesi Mutesi, niwe wamugize Mutesi, ahubwo uzatuma ntangiriro nangunda yayo. kubera kwirirwa uvuga Mutesi, Mutesi. Gikomeye cyane. Uzatuma nkunda ahubwo kubera ukuntu ugenda ukamucyurira Mutesi, Mutesi. Rero. Abigemo ahubwo komeza, wowe komeza ufuhe, komeza Mute ufuhe. nawe rero Iki? urundi ruhande Iki? rwawe ni gute? Urabizi uri umumama, nawe uri umubyeyi. Ndi umumama. Ni gute? Ke njye nari mari sine naragiye ubundi sine naramuretse. Yego. None Ariko n'ubundi ugarutse umushaka. Nagarutse mushaka kuko nabonaga uyu nawe byaranze. None se naramumurekeye? No, bivuze Ariko ko byaranze. wabonye atari Rero kwitaho. nose buri gihe kuki yabonye nje kurira Murundi, sibyo, nongeye gukominikana na Murundi, nibwo abona kuza kandi None se Mujye mureke mubaseriye mubaze rega namwe. Mureke twese tuganire nk'abantu bakuru. Mujye mubaseriye Yego, namwe pe. yakoze. Murundi wowe niyicara akakubwira ati: "Teta, tubane," sibyo? So umaze kumusaba imbabazi inshuro niba ari zingahe? None se waretse umuhungu? Uzi ko n'abasezeranye bakora divorce, ariko Yewe, ndabizi, barayikora. Yego. Ariko si bivuze Nose uzajya uhora ugenda, Ariko ntago azashaka njye undi mugore, njyewe, ntago azashaka undi nshaka- mugore. Ndetse Wowe umugabo mube uba umuretse. Mbabarira cyane Nushaka nawe. ugenda umwiyama, mubwira ati: "Njyewe singukeneye mu buzima Ntago bwanjye bundi." Noneho njyewe Urasetsa. Ngira ibyanjye nikemura, hari ibyo nshaka ku giti cyanjye, ariko igihe muri kumwe ntabwo bizakunda rero. Ko nabana nawe se? Fasha. Sibyo, simbana nawe. Kandi rero uza kumwishakira. None mute. Ntago mbana Ese nawe, sibyo? N'ejo bundi uza kumureba mwasangiye, ninde wari watumiye undi? Ndatumiye Wowe undi? wari waje umushakishiriza, wasanga na biriya bigero nawe wari wabihashye. Ari ndi wari wabihashye? Wowe. Ese kubihaha harimo ikibazo? Mu ijambo gato. Kubihaha nta kibazo kirimo. Nyemerera nkubaze. Ese ahubwo mani Teta, wowe icare, wowe utekereze, ushyire ubwenge ku gihe, uvuga ati: "Kubera iki uyu nguyu Njyewe naratekereje, ari kundusha byararangiye. imbaraga?" Eh? Mbabarira. Tekereza, waratekereje. Naratekereje Byararangiye rero, bihagije. tuza rero. Umwaka ushize ntekereza urahagije. Manuka rero, tuza rero, byaranze ubwo Tesi, ngubwo. wampaye ijambo gato nanjye nkakubaza, twumve impande zose. Yego mana we. Teta hari ibyo Narumiwe. kuvuga ku ruhande rwe, nanjye reka nkubaze ku rundi ruhande nanone. Ngo ni Nubwo Teta umugabo. wenda tumugaya ngo yasize umwana, birumvikana, kandi nawe ari kuvuga impamvu yamusize. Nawe ko uri umumama, nawe wizi ubuzima umuntu aba abayemo, kubera iki wowe nyine urabizi ko Murundi ari kumwe na Teta babyaranye, wenda nubwo umwana adahari, ariko buriya ni umugore we, niko nabivuga ko bafitanye umwana, kubizi ubuzima bwabo kuva kera, ukaba ubuzi, ukaba mbere warivugaga mu buzima bwabo, ukaba ukiburimo, kandi uzi neza ko uyu nguyu amufitiye umwana, nk'umuntu mukuru wenda uruta Teta, reka mba ariko mbyita, ntabwo wakavuze uti: "Reka ndeke Murundi, ahubwo ubwo Teta yaje muhe umwanya akomezanye n'uwo babyaranye"? Ese Of course. Ahubwo ko njye muramuha reka umwanya, njyewe muramuha umwanya, sibyo? Teta akagira akivumbura, akabivamo, agasiga umwana, ngo ibiki n'ibiki, ngo nimba hari njye umushuka. Ubwa mbere bose bavuze ngo njye umushuka, naramushutse njye nijya mujyanye. None se ubu n'ubu ngubu, Teta oya. Njye reka mubwire ke. Simukivange mu bintu Umva by'abantu. nkubwire. Mujye mumbabanira namwe. Njye Murundi sinamureka. Ati gute natamureka? Bwa mbere muzi ahantu ukuntu byatangiye, aho yankuye. Rero ntabwo nareka Murundi gutyo gusa. None se Murundi, ko mbere hose ntamureka nese. Bivuze ngo impamvu ko mbere hose utari waragarutse, kubonye ngarutse, nari naraguhaye None igihe nimba ari agahenge. iki igihe ni iki? Ko mugarukiye rimwe. Ih, Ntago mbizi, sinzi Oya. impamvu. Njyewe naje ku mpamvu yanjye. Umva Kuri iyi Teta. nshuro sinigeze mvugana n'uyu. Uri kumva Teta, ubushize Teta nuza yaragiye, uyu yaragiye. Njyewe nari narabahaye amahoro, ariko Atari mu Rwanda. mva mwa bantu namwe mujye mumvuganira pe. Bakuvuganiriza habaye iki? Bakuvuganira iki se? Teta, Mujye mumvuganira. mu Njyewe kazi atari inaha pe, yaragiye amaze iminsi myinshi, mbese ni nkaho mwanagendeye rimwe. Kuva kera gihe wagenda nawe, hashize igihe gito nawe aragenda, nawe agarutse ejo bundi, nta n'ukwezi nta n'ibyumweru 3 birashira agarutse. None nawe uhise ugaruka. Ubwo kuki ugarutse? Ugarutse kubera ko Sumbaze ni ukuri. Mutesi yaje, ugarutse kubera iki nyine? Nogera Ugarutse ngo uko ngarutse. Mutesi Nibwo Ntabwo reba ngarutse ndagarutse kwa nibwo yibutse umwana ko ahari. Rwose pe, ntabwo ngarutse Ubu naravuze kwa ngo Mutesi. nari nzi ko ubu wenda byatuje, Teta yagiye, kuko ubundi yarambwiye ngo Teta yaragiye, numvaga ko yagiye. Ntabwo. Koko nanjye ndavuga ati rero Njye singarutse ku bwawe mutima, ngarutse ku giti cyanjye. Ahubwo njyewe ikintu naje uyu munsi nje kugusaba, nje kuguha warning ya mbere: mbabarira umera agahenge umugabo. Nakubwiye nimba urabisubiye. Agahenge yakubwiye ko nta mahoro afite, ariko Wenda nyine uba usubiye iyo ngiyo zawe, simbizi, ume umwanya wanjye, nanjye mfite ibyo nshaka kuganira nawe. Mutesi ntabwo utwaye umwanya mu buzima bwa Murundi. Eee, arawufite. Wowe wicara umubaze, umubwira ati: "Mutesi mwihorere, twikomezanye, dukomezanye." Wowe se Sibyo? wamfashije ukigendera. Ngenda, ariko njyahe? Ngenda njyahe? Buriya rero Mutesi yaje. Ibi ni ibi. None se None wowe se guhangana nanjye ntabwo ari basi? uguhangana. None urashaka? Kuko waragiye, njyewe naragiye, ndatuza, Rero ngo hagahenge, uko sibyo? njyewe naje, Ngo wowe hagahenge, urangije uraza Naje umusigira rero. umwana, sibyo? Naje rero, genda izi. Rero nagarutse noneho, kandi ntabwo mva mu kibuga, ubu naje nje. Teta, reka Waje nkubaze. uje? Teta. Ibyo simbizi rero. Teta, Kandi umva nkubaze. Waje ushaka umwana, waje ushaka mu rundi kugira ngo munite munabana, murifatanye kurera Byose umwana. birashoboka. Ariko se Byose birashoboka. Birashoboka. Ubonye atangiye kwibera hano hose, uraje Icy'ingenzi uje nkeneye kubidobya. cyane ni umwana, ariko nabyo niba naho ngombwa no kubona tuzakomezanya. Okay, nta ribi rero, nabyemera muzakomezanya, sibyo? None se Ibyo rero Murundi kugira ngo- Murundi niwe ufite igisubizo cya nyuma, njyewe nta gisubizo mfite aho ngaho. Njye wowe se, wowe icyifuzo cyawe, wowe cyakuzanye nyirizina ni iki? Kubana nawe tu Wa mugani mute basi, wowe ugamije iki? Ngamije iki? Urabizi ko ubushize tuganira waravuze ngo ushaka ubushuti, mumenyane mu b'inshuti, ibyo gusa nyine. Uretse ko ntago nzi nimba yarakwemereye cyangwa yarakwangiye, ibyo nibyo mperuka. Ubundi Umutesi, wowe ugamije iki kwa mugani ku mugabo w'abandi ufite Ntabwo ari umugabo n'umwana? w'abandi, ariko umugabo Abagore umugabo bose ni ibiki? Umugabo Ni iki? w'abandi. Ni umugabo wawe tu. Nta mugabo Icyo mbonye. ugamije mute? Njyewe ibyo ntabwo bindeba. Nanjye rero ntabwo Icyo bindeba. ngusabye Ntabwo nyine bindeba. ugamije iki nyine? Ugamije iki? Ngamije iki? Eh. Icyo ngamije ni igikizi. Oya, Si njye byo nyine se. ikimbwira. Gukundana ni ubushuti busanzwe. Uko azabikina niko tuzabigenza. Ko azabikeneye. Yego. Uyu mugore nanshaka amahane ke. Ngenda ngira ngo uze mugiye kurwanira umugabo abantu. Wamfashije ko Itonde ushaje. ibitekerezo nyine, ego ko mwana Ushaje gusaza ukigendera. w'uko mana. Bite? Urashaje. Mukecuru ine. Reba. Banyize kecuru. Abagore baransetse. Oya. Iwe. Ngenda shaka Ubu ngubu rero urareba ukabona mu rundi muzamushukisha utwo dufaranga. Ntareba ubwo numushukisha akatwemera. Kugeza ryari? Akagenda neza. Kuva karayamu aratuha kandi ubundi nawe ntibabara uko aba yifitiye utubazo. Nyine. Yatujije ibyo bibazo bye, ntabwo dushobora gufatanya bigashira. Kutaza ngo bimufashe se? Ubundi wowe Aho byari bihari. Ubundi Ibyo ntabwo ubundi wakaje kubimbaza, ntabwo ugomba kubibaza njye. Cyanzanye, Ntabwo ugomba kubibaza njye. Gahunda ufite kuri Murundi none uri kumbwira ngo Se wayimuha? Nshaka ko tuba inshuti. Ushaka ko muri inshuti kangahe se? Muri inshuti? Nyine se turi inshuti, njye nyine ubwo nshaka ko Ushaka ko tuba muri inshuti gute? Dukomezanye ubucuti. Nka chéri, nka chouchou. Bibaye na ngombwa bibaye na ngombwa. Nka mbwira. Sha, ibintu byakomeye, ikibuga cyanyereye noneho. Ubwo bushuti ni bushuti nyabaki? Se, Nambwira. ubushuti. Ni best ashaka, ni chéri, ni igikiri, ni umugabo, ni Ubu se ibiki? Ibyo ni ngombwa mbikubwire? Birakureba. Watanga amahoro muti niba umuntu akubwira ati ni wowe uri gutuma umugabo wanjye tutaganira? Ego ko Mana yanjye. Yes. Nagenda amwicaze amubwire ati: "Murundi, reka Mutesi." Ntago Ubona Murundi akigukunda? Atankunda. Hari ukuntu dushobora Ese abantu ejo kubundi ko nabonye gushinuriza gushibanuza bite byawe? Ariko ejo bundi uzi ukuntu yambwiye? Ureke gato. Ngo gusa ngo wambyariye umwana mwiza, kuba byonyine nabitekereza ko namubyariye umwana mwiza. Eh, kiri Bigaragaza ko akigukunda. Of course. Hari akantu gato nshaka ko twibaza aho kugira ngo muryane muvuga ngo umugabo wanjye, umugabo wanjye. Buriya umugabo niwe uzi uwo akunda. Murundi ni wavuga ati Njye ntabwo ari Teta, umugabo wanjye, ntabwo mvuze ko ari umugabo umugore wanjye. Wanjye twabyaranye, ndamukunda, tugiye kubana. Cyangwa se akavuga ati: "Mutesi bimeze gutya, impamvu irahari kugira ngo tubane." Ese wowe Teta, uko wiyumva nuko uvugana na Murundi nuko muganira, wumva gukunda, akigukunda? Hey. Kugira ngo wenda Aracyankunda. unarwanirire n'umuntu ukigukunda, basi utagiye Ego ku kurwanirira. Mana yanjye. Yaba nkunda atankunda, azankunda ahubwo ku kibi na cyiza. Ego ku Mana yanjye. Ibyo bintu rero niba ari uko bigiye kugenda Basi. Uzi impamvu azankunda? Nose si ugomba kwishakira aho ajya? Naramubyariye njyewe. Kuba waramubyariye, ntabwo abantu bose babyaranye ariko babana. Ibyo Eh? nta kintu bimbwiye. Nimba namukeneye mutumukane, njyewe mwemereze umwana wanjye gusa. Ikintu Njye nta mbanza mwanya kugusaba, mfite, mbabarira. mbere na mbere ndeka mbanze nizanure umwana, ibindi byose uzabijyemo nyuma, kuko None se wamuzanye uri mu umwana bintu n'icyo biri umufite? kumbera inzitizi. Umwana nawe mfite, ntabwo ari Bigatuma- umufite. Bwira umugabo wawe amuguhereze, asonesha umutwe kandi. Gutuma atanyitaho wowe. Akwitaho ubwo akwitaho kuri ya mafaranga, kuri ya Nta mafaranga kibazo, anyumve. unamuha. Anyumve, yongere anyumve. Mutesi ni ukwangisha se? Yego, kuko Mutesi ari Areba ubwo mfite neza mbaraga, Imana ishe ubwo mfite neza mbaraga. Aragenda akamushyiramo, urumva, akamubuza ubwenge, agatangira kujya yitekerereza Mutesi. Njyewe nanyumve. We akakwibagirwa. Naho bigeze se ntabwo wabinkora, Imana we. Ubugome bugeze aho kukwangisha. Ariko reka nkubwire, nta muntu bangisha undi. Uri umuntu utagukunda. Ngewe umuntu rega niwe wijyana. None se Ngaho nta njye kiziriko namfashe mbona Mutesi mushyizemo. yabagiye. Mbe ngiye he? Waba usubiza izo za Kenya. Aho noneho ko naho twavugana se ko yamamagaraga noneho? Ubu basi umuburo. Ko muboroka se, muboroka? Unamuboroka. Phone ko ari iyanjye, nimero ko ari iyanjye, gute njya kuboroka umuntu None kuri njyewe telefone yanjye? wamfashe se, ntituziranye wowe? Teta, reka Aza nkubaze kuba akantu tuziranye. gato. Uri ubushize tuganira na Murundi ko nabonaga atagusubiza neza, atanagushaka no kukuvugisha, atashaka no kukwegera. Ikibazo ntabwo ari njye. Ni gake gake niko nakubwiye. Byibura se nyuma hari ikindi cyiyongereye? Nyuma twaravuganye, nubwo bitaraza neza ariko bizaza. Okay, ntareba ubwo ufite icyizere rero aho ngaho. Ariko uyu nguyu Ubwo ufite icyizere nta kibazo. Kunyagirwa ni mumbabarire. Teta, nibyo nakubazaga. Urabizi neza ko byibura hari igihe umuntu ashobora kurwanira ikintu, ariko ukarwanirira umuntu uba utagushaka. Urabizi neza ko Murundi we agushaka nk'uko uri kumushaka? Birashoboka ko atanshaka nk'uko ndi kumushaka, ariko buriya uko byagenda kose ni gake gake. N'ubundi mbere yarankundaga. Mbere warabibonaga? Mbere yarankundaga, narabibona. Ubundi ureba ugasanga Hari igihe rega birangira. Aho byaje gupfira naho nyine Birangira. Ngo ni kwa ni uko Mutesi. Nagiye nkasiga umwana aho ngaho nyine, yahise avuga ati n'ubundi uriya nta mutima wenda afite, ahura n'iri habara Mutesi. Yaje kubona udashobotse. Rimwica mu mutwe. He, yaje kubona adashobotse. Rimukeya budashinga budabyina. Ntari Bitewe n'iki? N'amafaranga. Wabonye ukuntu asigaye byarabyibushye? Urabibonye? Eee, ese wari wajya kumusura aho yimukiye? Sawa nyine, komereza. Wajya kumusura aho yimukiye? Sagabanya n'icyo nagusa. Nyine wajya kumusura aho yimukiye cyangwa ntabwo uragerayo? Ndaje ngeyo. Yego. Ko Mutesi yanamwemeye se, bimubwire neza bice ku ruhande. Arabizi, ariko arabizi, arabizi, yabonye Mutesi amakuru se yamugezeho. nawe? Amakuru yamugezeho, arabizi. Aha. Si yabonye show yabaye se? Umva iyo show, ibyo bya show tubireke. Ako ke, umva nkubwire. Mumbabarire. Uriya munsi ndawukumbuye. Unyumvire ibyo bintu wabiretse kubivugaho hano. Sinyumvira Teta. ukuntu ushaka kunkoroga mu Uriya munsi ndawukumbuye. Wambabariye. Ariko Mute, urashaka kwica urugo? Kwica urugo barabana se? Kugira ngo agushinze. Barabana, ntabwo rero, ntabwo ari umugore we. Nese njye Kuba barabyaranye se? Ukankorera iyo faveur. Ushaka ngo njye hehe? Mitike rero umitike. Ndayiguha ariko ugende. Ngoye. Isura yamurusha Mutesi yaba. Oya, nta mitike nerekera. Niba ndayimuha. Koko ari ukugorana, ntabwo amafaranga y'itike yabuze. Ntabwo yabuze ko nimba aricyo yifuza Oya. ndabikora. Nta mitike, ngende. Ntacyo nari bukore ku byo Se. ashaka, ariko amafaranga- Rero ubwo uri bumereze noneho kugira ngo ugabanyirize uze kumpa nk'100, sibyo? Si make. Hama Ngende nerekere. Na nimero ye narisubiye. Ndahita Iboroke. Koko ako se ndaba nkwatse make. Ase Mute, wavuye ku bintu. Nko ku bintu se? Ase Nyir'ubwite se, nyir'ubwite babwiye ati eh? Murundi biragaragara ko atarakira Teta. Wimufatirana. Ntabwo aranyakira. Ngewe mufatirana se? Teta yaje ejo bundi, sibyo? Murundi ntabwo arabyemera, sibyo? Ngewe ndaho rero, Teta ntagabanye kuvuga mu Mutesi ngo niwe bitera nijya se umuganga mpamagare. Reka nkubwire. Twabyibagiwe, mana. Bamuhaye Mbese buri kimwe. Okay, ubu umuntu yasaba serivisi ngewe nkayimwima? Yabuzwa n'iki Eh? kugira? Umuntu yagusaba serivisi ukayimwima? Ariko bigaragara ko nanone Mute, kubera ko Murundi wenda bayifitiye utubazo tw'ubuzima, bigaragara ko mushukisha amafaranga. Nta kintu umushikisha. Nyine wenda reka tureke kumushuka. Ntamushuka umuntu mukuru. Yego. Nyine bigaragara ko ariyo umufatisha kugira ngo umufatishe, nyine umuha amafaranga. Yego. Ariyo mufatisha kugira ngo umuhe amafaranga? Kugira ngo nyine umwiyegereze. Ubwo rero na Teta rero namufatisha amafaranga none? Oya, Nimba mbikora se bikabashika, nimba ari ukubashika. Wowe Eh? ufite menshi kundusha. None se? Wowe ufite menshi kundusha. Oya, nawe rero ushaka nawe uburyo ki bwose akugarukira. Afite amafaranga menshi. Oya, azakugarukira, ariko n'ubundi ndabizi n'undi munsi rero utazongera kunkandagira Murundi, nimba ari uwawe ntuwawe, sibyo? Apana kujya kuvuga ngo urashaje, urashaje. Wowe w'inkomeza ko mbona nazi ibyo murimo. Ahubwo umva He? nkubwire, gasopo. Gasopo se mineze wati? Gasopo nta Gasopo kuri iyi nshuro nta nubwo ndi Umva, kukwinginga. mbabare cyane kiriya. Ntabwo ndi kukwinginga. Ugirayo. Ahubwo ndakwiyamye. Yagoye. Mwiyame. Ntabwo wanyiyama rero, ntabwo Umaze ku rukecuru, mana yanjye. Nta kibazo n'abana. Eh, abana banjye utabazana hano. Ibyo se ni ibiki? Abana banjye utabazana hano, sibyo? Rero tuza ngende. Ikibazo cyawe uko dugira noneho, niyo mpamvu umwana wawe utajya umwitaho. Abana ngo ibyana. Ibyana. Umaze gusaza. Gusaza mbyara nyoko. Reba iminkanyari yarakoze. Mbyara nyoko. Ni ukwirirwa Eh? wambaye burinete. Mbyara nyoko nyine. Ntabwo byara mama we. Eh? Oya, mudatukana. Oya. Oya, ariko nibyo. Apana kuvuga ngo iki n'ibiki n'ibiki. Umva noneho nkubwize ukuri. Umva nkubwize ukuri. Sibyo? Ko ndi igikecuru se? Gasopo Ayo nakwiyamye. ikintu mushukisha uwo kutakimuha nyine. Icyo namuha. Eh, ngo Rero akuzireho. Mama Mahoro, mvire. Amahoro se, amahoro. Ndaje muhe none Na kitamuha. aha ye, aho ngaho Eh. ye. Nta kibazo rero, ubwo uzamubona rero. Nguki? Uzamubona. Ahubwo reka nkwihorere. Wamfasha ukamvira mu buzima. Nta buzima Njye bwawe nicyo ndimo. kintu ndi kugusaba. Nta buzima bwawe ndimo, chéri wanjye, ntabwo mwicayemo. Kwinginga. Sibyo? Sindi Nizere kugira ko narakugabuza, sibyo? Ubwo ikindi Ntabwo gikurikira nkwicayeho. uzakibona. Yakira. Enda. Ese njye hari gasi njye ko nari. Yego, Mana yanjye. Mwana ko kwinginga guhari. Wa mugani buriya umuntu Oya, ujya umuha- surebe se ashaka kuzana ibintu byo guhangana nawe nyine. Niko bimeze. Sibyo? Mbanze ku mahoro. Okay, turaje turebe uguhangana n'undi nyine. Ariko Murundi abaye icyamamare. Ubu mugiye Hoya, gukora urundi. none se tubigirene Nakubwiye ngo ko mbona yazanye yashikoye ngo mvira mu buzima. Wanjye umuvire mu buzima. Yego wuye. Sinzi impamvu rero uri gukomeza uzana ibintu. Nakubwira ati Mutesi na Ntanze nsaza zingenzi zawe nizihari. None se abana batoya bagiye he, chéri? No, ni Burundi. None se nimba umutima wanjye uri kwa Murundi, we ese kuki umuntu mumubuza uburenganzira bwe? Uburenganzira bwe. Ubu noneho ndumva noneho umva nkubwiye, sibyo? Usanga ikibazo niba kwa Mutesi ari kukumvisha gutyo, ahubwo ubanza wegere mu Rundi wa mugani. Kuko Umva uranyumva Ariko we. uyu mugore yabanje Mutesi. akambira ku mugabo. Afite icyo ari kurata n'icyo ari kumufasha. Ararata iki? None se nyine Amafaranga. Ni udufaranga se, ntabwo tubatunga akabaho. Yego ko bimwe bikomeye. Reka reka. Barakubeshya. Teta se, Teta ntawamenye. None se ko mbona atamushaka nyine? Impamvu yagukunze. Ko mbona atamushaka nyine ni amafaranga. Umutwe ukavuga ngo wenda ngo Okay, naribi nanjye ubwo bushobozi nawe ubonye bumwice mu nawe uzamwice mu mutwe kugarukira. Aho nakunda. Si byose? Ego ko Mana we, umva noneho nkubwire, ntabwo mvuyemo noneho nimba mbwicayemo noneho ngiye kubwicaramo rimwe. Okay. Ariko ntabwo None uraje rero. Byibura kuri ubu wenda reka tuvuge ko wenda ntabwo nzi wenda uko ungana, ariko washyize mu gaciro. Wavuze ko ashaje. Ukabareka. Kuri kumuvugira. Nkabareka se, nkabareka ibiki? Tuzi imyaka. Arakuze. Nkabareka gute? Afite umwana urenze umwe. Ko ngiye mvugana na Aranduta. Murundi, sibyo? Ko uyu naraza ngo mvugane nawe, ntagenda yicaza umugabo amubwira ati: "We gasopo kwa mata seva yawe Mbese ni tubane." ukuvuga ngo wowe aba si umugabo we kuvuga. Ego eh. Hama nabyanga kukuvugisha. Nta byanga, nzakomeza muvugishe nanjye. Kandi wumva Ale. unyumvira. Nyine nabyanga. Ureke ahubwo. Nabyanga, niyanga kugira kumvugisha, niyanga kumvugisha njyewe akarekera kumvugisha. Nyine Iyi nabyanga nzarekera urumva ntarebe. bumvikana bakongera Yego. bakikundanira. Nzarekera nta kibazo, iyi nzawubaha nta kibazo pe. Oya, Nzawubaha oya, pe. oya, njyewe ikintu nkeneye Nzawubaha. wowe wamuretse Oya. wowe ugihari. Nkanyumvira njyewe nguhaye Ugenda rugari nyine. bikarangira. Nguhaye rugari, sibyo? Nguhaye rugari, wowe ugenda umwicaza mu bwato: "We utazongera kuvugisha Mutesi, nomero ye hita unanasiba." Ariko ikibazo ntabwo yabura aho ayikura. Njye ikintu ngusabye. Yes. Ikintu ngusabye, sindi kukwinginga. Iki se kinsabe nyine, mbwira. Kereta, Uranireta se wampa iki wowe? Genda umurebe bien. Ndagutegeka. Urasetsa ngo ndagutegeka. Ndavuze. Imutegeke pe. Mbwira ku mugabo. Umugabo ntabwo mfite hano, ntabwo mwicaranye. Uzafata ikiziriko umuzirike imbere y'igitanda. Ndakwiyamye wa Sibyo? mukobwa, Kandi wa none mugore we, kuza nakubwira kuvuga ngo umukobwa. ngo mvira ku mugabo ukamusiga. Ndakwiyamye. Sibyo? Abantu niyo babyaranye ntabwo bavuze ngo barabana, ugomba kumuha uburenganzira bwe, sibyo? Nguhaye gasopo. Umva nanjye Ugomba nkubwire. kumuha uburenganzira bwe. Babarira pe. Agakora ikimurimo icyo ashaka, sibyo se? Wimubuze uburenganzira. Hanyuma rero nanone Ujya ikintu utekereza gihari ni neza. kimwe, wowe muri iyi minsi nyine nako wambwiye ko muri kugenda muganira, muri kugenda muhuza gake gake. Wowe uzashaka umunsi nyine nako urabizi uri umuntu mukuru, sinjya kugira ngo Murundi uzamuvugishe muri ubu buryo. Mutesi murivuganiye, murabonanye, akubwiye ibyo akubwiye, ahubwo usigaje gushaka Murundi. Yego, bakicarana bakabiganiraho. Ukamubwira nyine ibyo wifuza kumubwira, nawe ukamushyira muri mood, niba ari mood, niba umwumvisha ibiki, ahubwo we akakwiyumvamo, kuko Murundi we ntabwo Buriya ntabwo birazamo neza, sibyo? Noneho icyo gihe byanze, ntabwo ari Mutesi wabukwangisha, kuko Murundi ni umuntu mukuru. Buriya Mutesi ashaka Umuntu kumushakira niwe afatira amafaranga. umwanzuro. Ariko ntabwo Mutesi yamwumvisha kukwanga nanone. Gusa nanone gukomeza bari kumwe bituma akwibagirwa. None ntibivuze ko Mutesi nawe kuba bari kumwe. Ntabwo Murundi yagutekereza. Yego. Rero wowe ukomeze uvugishe Murundi, buriya aho yaciye ngo ntacu urwango. Wenda mwajya munahura mukagira mugira, ariko simbizi. Ntabyo kugira, bro. Mana nyagasani! Aha. Ntabyo kugira, gusa njyewe mfasha. Aha, nizere ko nawe ko mutabana ubundi gutuma uvuga ngo umugabo wanjye, umugabo wanjye, mubwira ko akugira kubyarana se bivuze iki? Na Mutesi bo babyaranye ntabwo babana. Sinamutaye se. Wamutaye. Ntabwo uzakababara afite. Yego, ko ngo ni umugabo wanjye, ngo twarabyaranye. Wamutaye kugira ngo uze ku wanjye. None se nimba ari we nikundira mbigire nte? Rwose. Nk'uko reka nkubwire. Hi? Oya pe. Ntabwo mute, ntabwo haryoha ibisangiwe nka ya ndirimbo. Ntabwo haryoha ibisangiwe. Namfashe. Oya, ipuri isangiweho na buri iriho buri muntu wese iraryoha buriya. Ingo. Nuko ntabyo muzi. Ndagusharinga nawe. Eh? Gusa njye inama nagira Teta, wenda Mutesi nawe yabyumvise ikibazo aho kiri, nawe ni umuntu mukuru, azashyire mu gaciro. Ikindi, Murundi nawe ni umuntu mukuru, ntabwo bikwiye ko abantu bakurwanira ari babiri kandi muri abantu bakuru mushaka. Murundi ubundi niwe uzifatira umwanzuro, Murundi niwe uzifatira umwanzuro. Ukabiganiraho, wakumva atakinagukunda buriya ntabwo okay, simvuze ngo urekere aho, ukomeze ugerageze, ariko nubona byaranze, buriya kwizirika ntabwo ari byiza. Ninjye ni akageso kabi, ariko ubanza kwanza ubanza ujye ukunda kumubaza umwana ameze ate nyine, abone ko ushaka kumenya amakuru y'umwana, bizagera aho bishire. Turi gusoza, ikintu ubwira? Ikintu nabwira Murundi rero, Murundi, ndagukunda. Ikintu nagusaba, fasha duhure tuganire ku by'umwana, nicyo kintu cy'ingenzi ngiye namusaba. Kandi ikindi namubwira ni uko yamfasha akaba umwana wanjye, nicyo kintu cyonyine kiruta ibindi byose. Gira ikintu ubwira Murundi, Mute. Yego mana we, wagira ngo mu kanya uyu nguyu anega imitego shari imbere, nze mpamagare baze bantware da. Muru, umeze ute se? Umeze neza? Hato ndaje mu kanya nkubwire akantu, ndaje nkurebe nkubwire. Mubwire. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro. Murakoze. Ngira ngo twaganiriye cyane, ariko ndabasaba kubagira inama bano bantu. Murundi ni umuntu mukuru, mwamugira inama, ariko nawe buriya abantu bakuru nabo bakenera inama. Ndetse na Teta yagarutse ashaka umwana we, ariko ni na Mutesi yabijemo, ntabwo ibintu byoroshye. Rero nifuzaga yuko mwakandika muri comment inama n'ibitekerezo byanyu, ni ukuri ni ingirakamaro, ukandika kuri buri umwe icyo wumva yakora cyangwa uko wumva wabigenza. Ego, Ese wa mugani Murundi atanga batubwiye. umwana? Ese Teta areka umwana? Ese Teta yibagirwa umwana kandi ari mama we, kandi umwana amufiteho uburenganzira? Ese Teta areke Mutesi amutware umugabo? Ese Mutesi areke Murundi kandi amukunda? Ibi bintu byose birumvikana, ariko hagati y'ibyo ngibyo hagomba kubonekamo igisubizo kimwe. Reka dusohoreze hano, tuzasoje ikiganiro.